Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu yerekeza mu karere k'Itiri na Sidoni. Nuko umukanahanikazi aba ku nkiko y'icyo gihugu atera hejuru ati mbabarira Nyagasani mwana wa Dawudi. Umukobwa wanjye yashegeshwe na roho mbi. Ariko Yesu ntiyagira icyo amusubiza. Nuko abigishwa baramwegera baramwinginga bati mwirukane kuko adusakuza inyuma. Ariko we arabasubiza ati nta handi noherejwe kereka mu ntama zazimiye zo mu muryango wa Isirayeli. Ariko uwo mugore aramwegera aramupfukamira avuga ati Nyagasani ntabara. Aramusubiza ati ntibikwiye gufata umugati w'abana ngo uwujugunyire ibibwana. Umugore nawe ati ni koko Nyagasani, ariko n'ibibwana biryo tuvungukira tugwa aho bashehuja bafunguriye. Nuko Yesu aramusubiza ati wa mugore we, ukwemera kwawe kurakomeye, nibikumerere uko bishaka. Ako kanya umukobwa we arakira. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Ba Kristu bavandimwe, Kristu Yesu akuzwe. Buri cyumweru duteranira mu ngoro ya Nyagasani kugira ngo Kristu Yesu aduhe inyigisho idufasha mu Kristu bwacu no mu kwemera kwacu. N'amasomo twumvise kuri iki cyumweru nayo aradukangura mu kwemera kwacu kugira ngo twibaze turebe aho tugeze naho twerekeza. Uyu munsi duhereye kuri iri somo rya mbere twumvise ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, utangira ubuhanuzi bwe agira ati Uhoraho avuze atya. Arashaka kutwumvisha ko amagambo agiye kutubwira ntabwo araturutse mu kanwa ke gusa, ahubwo ni Imana imuvugiramo, ni Imana itubwira uko tugomba kwitwara n'icyo tugomba gukora kugira ngo tube abakristu ba nyabo. Imana iramuvugiramo ikatugezaho ugushaka kwayo. Ubwo gushaka kwayo uko twabyumvise muri isomo dushobora gukuramo inyigisho ebyiri muri iri somo rya mbere. Inyigisho ya mbere twakuramo na umuhanuzi atubwira ati nimuharanire ubutungane mukurikize ubutabera. Nimuharanire ubutungane mukurikize ubutabera. Uyu muhanuzi Izayi yakunze kugaruka kenshi mu byo yahanuye icyari cyo ubutungane n'icyari cyo ubutabera. Byagombaga kuba nk'iyari indangagaciro ya Isirayeli, kuko ibindi bihugu indi miryango yari yikikije yagombaga kugireberaho kugira ngo imenye uko nayo ishobora kwitwara. Kubera ko Isirayeli yo yari yarahawe amategeko n'Imana n'inyigisho nyinshi zibwira icyari cyo ubutungane. Kuko ubutungane Imana yasabaga Isirayeli ntabwo ari ubutungane bwa muntu, ni ubutungane buturuka kuri yo.
busaba muntu kuzuza ugushaka kw'Imana. Tuziko genshi umwanuzi Izayi yakunze gucyaha Abayisraeli bibwiraga ko kujya gutura ibitambo mu hekaru no kujya gusenga bihagije. Ariko mu myitwarire yabo ya buri munsi ntibagaragaze ko ayo maturo bagiye gutura Imana ibyo bitambo batambye byagize icyo bibamarira kugira ngo bahinduke mu buzima bwabo. Ndetse benshi mu bahanuzi nabo babigarutseho bibutsa Israheli nkuko Kristu nawe yabitwibukije ati si abavuga gusa nyagasani nyagasani bazinjira mu bwami bw'ijuru ahubwo nabakora ugushaka kwa data wo mu ijuru. Inyigisho ya kabiri ati mukurikize ubutabera. Ibi nabyo abahanuzi benshi babigarutseho bagaragaza ko ubutabera Imana ishaka ni ubutabera buyiturutseho, ni ubutabera bugereberaho uko ubwayo ikora. Yababwiye ukuntu ubutabera bwabo bwabaga bumeze. Umukungu cyangwa umukire cyangwa umutegetsi yajyana rubanda rugufi mu rukiko aho kugira ngo barebe aho kuri kuri bakareba uwazanye ikirego n'uwo yareze. Niba badahuje agaciro, badahuje icyubahiro, noneho umukene bakamukenagaza, bakamurenganya, bakavuga ko ukize ufite icyubahiro ari we uri mukuri. Imana rero yababwiye ko ubwo butabera ntabwo ari bwo yashakaga. Ubutabera yashakaga ni ubutabera buyiturutseho butareba agaciro ka muntu ahubwo bureba aho ukuri kuri. Ntiburebe imyenda umuntu yambaye, ubumenyi afite, ahubwo bikareba icyo ubutabera ari cyo. Ikindi Imana itwigisha muri iri somo rya mbere ni uko Abayisraheli batagombaga gukomeza kumva ko Uhoraho ari Imana yabo gusa ngo bumve ko nta wundi bayisangira nabo. Umuhanuzi yavuze ati naho abanyamahanga bizirika kuri Uhoraho bakamuyoboka bakunze izina rye kandi bakamubera abagaragu, abo bose bubahiriza isabato ntibayice bagakomera ku isezerano ryanjye, nzabazana ku musozi wanjye mutagatifu, nzatuma bishima mu ngoro yanjye bansengeramo. Aha niho Uhoraho yumvishije Israheli nk'uko twabyumvise ndetse no mu ivanjiri ko umukiro Imana iha muntu atari uwa Abayisraheli gusa ahubwo ari uw'abantu bose. Ntabwo ari bo Imana yaziye gusa nubwo ari bo yatoye, ahubwo yaziye abatuye isi buri wese uko yaremwe mu ishusho ye. Ni nabyo Yezu agaragaza mu ivanjiri aho yari yagiye mu gihugu cy'abanyamahanga aricyo Abayisraheli bitaga abapagani, noneho umukanaani kazi akaza amusanga amwisunze ngo amukirize umwana wari ufite roho mbi. Mu ntangiriro batubwiye ko yasakuje bigera naho abigishwa babwira Yezu bati musubize areke kudusakuriza kubera ko arakomeza kudukurikira atwirukanka inyuma hamwe n'urusaku rwe. Ariko Yezu arongera arabibutsa ati ngewe noherejwe mu ntama zazimiye zo mu muryango wa Israheli. Ariko uwo mugore aza gutuma Yezu noneho yumvisha abigishwa be ko agakiza yazaniye isi ataraka Israheli gusa ari n'akabandi, abo bitaga abapagani, abo bitaga abanyamahanga.
uwo mubyeyi yagaragaje nk'uko Yezu yabimubwiye yagaragaje ukwemera gukomeye. Yezu nuko aramusubiza ati wa mugore we ukwemera kwawe kurakomeye. Icyo Kristo adusaba uyu munsi ni ukwemera, ndetse tukaba twakora nk'uriya igihe cyose turi mu bigeragezo, igihe cyose twumva ko ducika intege mu Bukristo bwacu, tugasakuza tukamusakuriza tukamubuza guhema, amaherezo azumva ijwi ryacu ndetse akanudusaba kwicisha bugufi. Nk'uriya mubyeyi yabwiye ati ntabwo bikwiye gufata umugati w'abana ngo ujugunyire ibibwana. Ibyo yashakaga kumwumvisha ko umukiro yawuzaniye Isirayeli atawuzaniye abapagani, abanyamahanga. Ariko uwo nawe aramubwira ati niko kunyagasani, ariko ibibwana birya utuvungukira tugwa aho shebuja bashebuja bafunguriye. Ibyo biragaragaza ukwicisha bugufi k'uyu mubyeyi. Icyo yashakaga nuko umwana we akira. Nicyo Kristo adusaba, nuko igihe cyose dumushakaho umukiro tutahwema kumwiyambaza. Roho mbi zo muri iki gihe ni nyinshi, zifite amayeri menshi, zizi ndetse no gukoresha Android, zizi no gukoresha ubuhanga bwagezweho bwose. Twakora dute, twagenza dute kugira ngo twiyambaze Kristo azidukize? Ibyo ni igihe cyose tuzatega amatwi ijambo rye, tukemera kwicisha bugufi tukamwumvira akadukosora. Niba rero twumvise ko ntacyo tumukeneyeho, ijambo ry'Imana twumva riduhagije ariko ntiritugere ku mutima ngo riduhindure, icyo gihe roho mbi zizakomeza kutwarikamo, dukomeze kuba nk'abariya abanyamahanga, dukomeze kuba nk'uriya mwana, ntitwigere na rimwe twumva ko Kristo yaje atuzanira umukiro. Dutakambire rero nyagasani mu magorwa yacu yose, ntabwo azatwirengagiza. Twiyambaze umubyeyi wacu Bikira Mariya ngo isengesho ryacu arigeze ku mwana we, nk'uko yabidusezeranije ko abazamwiyambaza batazigera bahemukirwa uko abitwifuriza. Dusabe rero kandi dusabirane kugira ngo ibyo byose dushobore kubigeraho.